yitwa Iribagiza Patients, hari umuryango witwa Afraq, umuryango nyarwanda utegamiye kuri leta ariko ukorana na leta mu guteza imbere umwana w'umukobwa cyangwa umugore ndetse n'urubyiruko rusange. Gutekereza byatangiye ari muri mishinga ariko nabyita ya mishinga, haba hariho gukora buri muntu gukora umushinga agomba gukora mu gihe cyo kwesa imihigo cyangwa se kuba twakora umushinga tuba twari twarahigiye. Natekereje ikintu nakora umwaka umwe wamvuze ngo iki nicyo maje kugeraho nk'uko umutima wanjye yabyifuzaga, mbona nta kintu cyaba gifatika cyane naba nkoze bitewe n'ubushobozi ndetse na kwako kenshi dusanga tukirenze amasegondere ubushobozi ntabwo waba buhari, naho ugomba kushaka ntago haba ntago baba bakugira icyo cyiza cyo kuba bagwa no gufasha bundi burenze ariko nabyita. Nyuma rero nabitekereje uburyo ki nabasha gukora ibyo nkora ariko bikajya no ku bantu benshi uko mbyifuza. Rero natekereje ko nakora umuryango nyarwanda ufatanyije n'abandi bari bafite undi mutima wo kuba bafasha abanyarwanda muri rusange, aribwo dutangira Afraq. So Afraq ni amagambo arambuye bisobanuye Afro ni Afurika, Arc ni inkuge nk'iyo muri Bibiliya nka Noah's Ark. So ubwo ni ukuvuga ngo ni inkuge ya Afurika. Ibyo dukora twibanda ku buzima bw'imyororokere, guhugura abantu by'umwihariko abagore, abakobwa n'urubyiruko ku buzima bw'imyororokere, uburenganzira bujyanye n'ubuzima bw'imyororokere ndetse na serivisi zitangwa, harimo no kurwanya agakoko gatera SIDA ari HIV, ndetse tugakora no kuri human rights, uburenganzira bwa muntu, cyane cyane tukibanda ku bw'abagore n'abakobwa, ndetse no kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina ndetse no guteza imbere umugore mu buryo bwose bushoboka, haba mu mikorere navuga ngo ni economic justice, aho usanga twari tuzi ko mbere umugabo ari ukwiye gukora, ari ukwiye guhahira urugo, ariko twemera ko n'umugore agize icyo azana mu rugo byafasha umuryango utera imbere kurusha. Dukorana n'abagore n'abakobwa n'urubyiruko ndetse n'abantu badakundwa kuba bafashwa muri rusange, nk'urugero nka female sex workers, abakora umwuga w'uburaya, tubagezaho serivisi z'ubuvuzi niko nabyita, cyane cyane muri HIV prevention. Natangira mvuga ngo guhindura umuntu ngo ave muri uwo mwuga ntago ari ikintu umubwira uyu munsi ngo ejo bibe byabaye, ni process ndende, ni urugendo rurerure, kuko ni ikintu aba abona ko nta kintu investinga kugira ngo abone amafaranga amubeshejeho, kandi akenshi ababikora babikora kubera ko nta bundi bushobozi bafite, nta kindi kintu bafite cyo gukora. So akavuga ngo iki ni cyo gishoro cyoroheje nshobora kuba nashora, ariko twe dutekereza nyuma y'icyo gishoro ushobora gukuramo indwara zitandukanye, ushobora gukuramo inda itateganyijwe, urumva ko niba ari umwana ubyaye ejo biriyongera ku mutwaro wari ufite, niko nabyita nkabonamo ngo umwana ni umutwaro ariko biriyongera ukorwa naga ushaka ikikubeshaho haba hiyongeyeho uwo mwana. Rero icyo dukora icya mbere ni ukubashishikariza no kwigisha ku bijyanye na virusi itera SIDA n'izo zinda zitateganyijwe na serivisi zitangwa n'ibigo nderabuzima, kugira ngo mu gihe agiye gukora sex ibe iri protected, amenye ngo ndirinda indwara zishobora kuba zandura imibonano mpuzabitsina ndetse harimo n'iyo SIDA cyangwa se n'uwo mwana ntamubyara. Ikindi tubashishikariza kwipimisha
tunakora mass campaigns aho tujya kuri tere nyine tugafata nk'iminsi ibiri cyangwa itatu ushaka kwipimisha wese akaza kwipimisha ndetse n'ushaka kuboneza urubyaro bakayimukorera ku bushake ubishaka uretse n'ibyo kujyanye na no kuba bagira ikindi babangamiraho kubaho kwabo bitari uwo mwuga dufite program yitwa Uruhare Relief Program urwo Uruhare Relief Program ni program twashyizeho yo kugira ngo yatangiye ari for teenage mothers ababyeyi bakiri bato ariko uko iminsi yagendaga yigira imbere twabonaga ko abagore bakeneye iyo program ari benshi so nabo tuza kubashyiramo ko ni abagore nk'abandi icyo dukora muri iyo program tubaha all the information amakuru yose cyangwa se ubumenyi bwose bujyanye no kubuzima bw'imyororokere ndetse harimo n'agakoko gatera SIDA ihohoterwa rishingiye ku gitsina governance bitari n'ibyo dushyiramo na no umwuga bakwiga kugira ngo abashe kuba bakwaninga maybe mu gihe nyuma y'igihe runaka bazabashe kuba ari cyo noneho bashyiramo imbaraga zabo kuruta wa mwuga bakoraga so far tumaze kugiramo aho biga kuboha and dufite ubu abantu ubu they are almost abantu ijana and mu gihe cy'ibyumweru bishize twe tugendaga tubona abantu benshi bagenda baza kwiyandikisha bitewe n'ubushobozi turacyashyiraho criterias kugira ngo tubashe kumanage ingabo dufite ariko muri abo ngabo twe twarakiriye hafi ijana 15 nibo baje kugraduatinga bavuze ngo aya mezi atatu ya mbere tariki tumaze kwiga ubu ngubu babasha kuba bagurisha ibyo baboshye bakabikoramo amafaranga umwanya yatwaraga ajya gushaka umukiriya niko nabyita awumara ari kwiga cyangwa se ari kuboha ikintu umukiriya amusabye kuba yamukorera ikindi byibura tugerageza kubashishikariza kujya ku miti no kuyinywa neza kugira ngo ubuzima bwabo bukomeze mu byo dukora byose I would say hari part of experience I would nabonye maybe not me personally ariko haba mugenzi wanjye se cyangwa umuryango wa mugenzi wanjye cyangwa se mu muryango muri rusange so SIDA yo ndibaza ko uko byagenda kose ndibaza ko nta muryango ugeze ubura umuntu rwese dushobora kuba atari umuryango atari umuntu wa hafi ariko ari n'umuntu wakwe cyangwa se atari n'umuntu wo mu muryango ari umuntu wari uzi ugasanga yishwe nayo mbere abantu barapfaga cyane rwose no mu isi yashikara ahageraga kumva ukabona nyine umuntu arapfa ahagaze ariko ubu ngubu kubera ko hari imiti ni iki ufasha umuntu wanduye kugira ngo byibura adapfa nk'uko abambere bapfaga kuko still ntabwo byakuyeho kuba SIDA yakwica umuntu ariko byibura haje ikiba cyagabanya ubukana bwayo kugira ngo igere ku rwego rwa SIDA ihere kuri virusi so navuga ko ni experience ni abantu bose mpora nabo abo nzi uw'umuntu nari nzi nkumva inkuru ye byagenze gutya niho na besingiye ngenda n'integratinga izo components zose dukora main interventions zacu ni ku bagore ariko bitabujije ko tugira component ya main engagement ni ukuvuga ngo twizera ko yes umugore ashobora kumuteza imbere umugore ashobora kugera icyo ageraho ariko nanone umugabo ntitumusiga inyuma hari uruhande rumwe impande zasumbana kandi si ibyo dushaka nk'urugero wenda kuri reka tuvuge ngo ihohoterwa rikorerwa mu bigero akenshi rikorwa n'abagabo rikorerwa abagore niwigisha wa mugore ukamwigisha uburenganzira bwe ukamwigisha uwo ari we ukamwigisha icyo yakora n'icyo yakwimarira ugasiga wa mugabo sinibaza ko ari cyo bizatanga
nurugiye nimbaza uburenganzira bwe akabaza aho yarega naramuka ahuye n'igihohoterwa umugabo n'umusiga inyuma ngo ni murengaza ajya kurega ariko icyo dushaka si ntago ari kese nyinshi ribi gomba kwakira ahubwo ni amahoro mu muryango ngo umugabo nawe n'umwigisha uburenganzira bw'umugore we azamenya ko agomba kumutwara naho bagomba gufatikanya hose kugira ngo icyo gihe aho kugira ngo arege bazicara babicoce keretse biramutse birenze bo ubushobozi bwabo kuba babyigaho niko nabyita bikajya muri kesi ya RIB ariko twizera ko uko byagenda kose nimba ari umugore gukora ko ari abagabo bavuga ati wowe ntabwo ugomba kujya gukora ko uri umugore guma aha ngaha urere abana uteke ukore amasuku so twizera ko main engagement nayo ari ki kugira ngo tubone success y'umugore dufite natangiye mvuga ko ubundi yaje ari iy'abana babyaye bakiri batoya kandi abo bana nibo benshi bahura na bakunda kugira guhabwa akato niko nabyita cyane cyane n'imiryango yabo kubera ko bavuga ati uransebeje ubayikina ni ibintu nk'ibyo ugasanga akenshi umubyeyi w'umugabo ni wa muraho ati umukobwa n'undi wagereye mu rugo wowe nta kimwe umuntu aba kikwitezemo ibintu nk'ibyo rero icyo dukora kenshi uretse ko baba baza muri iyo porogaramu bakisanga bakaganira bakiga n'ibindi bitandukanye dushaka umwanya wo kugira ngo tujye kuganiriza n'ababyeyi cyane cyane abagabo ko kenshi dusanga ari bo baba bateje ikibazo cyane kurusha umubyeyi w'umugore umubyeyi w'umugore aragera aho biramubabaza yego ariko akagera akanabyakira ariko umugabo we gasa ati ninjira usohoka hano so ugasanga ni ikibazo ni kwa kutamenya agaciro k'umwana we noneho byakwitaho ko ari umukobwa uko ari cyose kandi ari umuhungu yabyaye yateye umukobwa inda ati umwana wanjye umugabo so urumva ko tugenda tugerageza akenshi usanga hari abasubira n'ubundi mu miryango umwana bakamusubiza ku ishuri akamuza akamwishyurira yari yarahagaritse kumwishyurira akavuga ati n'ubundi ndakwishyurira isuku yo gutwara iyindi so biri gutanga umusaruro kuri amabwiriza navuga ngo mbere y'uko umuntu ajya kuba identified cyangwa se ajya kwiyidentifayinga kuba umuntu runaka aba ari umuntu so icyo twitaho ni kuba ari umuntu kandi afite uburenganzira kuri buri kimwe afite uburenganzira ku kwiga afite uburenganzira ku buzima byibura icyo dukora ikintu dukora ni ukubashishikariza kwipimisha tukabigisha uburyo birinda kuko n'uvuga ngo ni uko ari runaka cyangwa se n'ibyo yigize ibi ngibi ukamureka ntabwo uzi undi muntu ari buhure nawe ni ukuvuga ngo niba banduye ni urugero tuvuge kuri SIDA uwo muntu ashobora kujya kwanduza uwundi numureka ngo kubera ko aryamana n'undi bahuje ibitsina ntago sinibaza ko ari ikibazo uzaba ukemura kubivuga gusa ntacyo bizatanga ariko nugira iyo serivisi nuyibaha ukabigisha uko bagomba kwirinda aho serivisi bagomba kuzishakira ndetse naza anakugana gusaba iyo serivisi ukayimuha ndibaza mbere y'uko umurebamo ikindi kintu byaba byiza kubanza kumurebamo uko ari umuntu ukamuha iyo serivisi nk'umuntu utitaye ku bindi umuntu ashaka kumwita cyangwa se abandi bamwita ngende uba ari cyo cy'ingenzi navuga kompurekisi yo bayigira ko urumva ko nyine sosiyete muri kominiti bamwita bitandukanye uko buri wese abyumva n'ubundi ko niyo waba utari we ariko ikintu kominiti yakwise nawe ugira kompurekisi cyangwa kwita kimwe yavuga ati uyu muntu afite agenda gutya ni urugero bigutera kompurekisi nawe ariko wumvise abantu bayivuga ariko
nawe urumva ko aza yikandagira ariko nyumweretse nyine ko cyambe nu ko ari umuntu ugomba kumenya niyo service ikwiye kuyibona n'uburenganzira bwe ubuzima bw'imyororokere nta navuga se ngo imyaka kuko yigeze navuga ngo bihere ku myaka 9 bitewe n'uko wakuze utangiye kugira imihindagurikire mu mubiri wawe kandi ufite n'amatsiko yo kumenya ibiri ku akenshi usanga nanone ababyeyi bataganiriza cyangwa se batatuganiriza kuri iyo mihindagurikire ngo tumenye ngo bigende bite ahubwo twirinde umusore n'imbura umukobwa ntakubwira impamvu ejo ugasanga umwana ati ubundi se bitwaye iki antwaye iki akajya ku exploring ajya ku exploring urumva ko hari information uba utaramuhaye kandi abagomba kumenya n'impamvu agomba kwirinda nimba ari cyo yirinda so kuvuga ngo ndumwana ntago ndumwana ubu ngubu umaze gukura bihagije ariko wenda reka mvuge n'umwana uri hasi yanjyeho aba akwiye kumenya iyo information akamenya uko yitwara niba ari wa muntu ukora wa mwuga nawe hari information aba atabazi ahubwo ati yes abikora kubera icyo ashaka gukuramo kuko akenshi tugerageza kuganira n'abantu dukorana nabo ntabwo ari ukuvuga ngo tuba duteza imbere uwo mwuga kuko natwe kugira ngo dushyireho izo porogaramu zo kwiga ni ukugira ngo byibura turebe ko haba hari twakora ikintu cya behavior change so it's a process kandi twizera ko it's a process ntabwo tuzabyuka ngo tubone ahubwo ati uyu munsi sinzongera byabaye umunsi umwe ntabwo bishoboka so tugerageza byibura kuba muri reality apana kwimajina gusa ngo bizagenda gutya so kugira ngo iyo change ibeho tuzakorana nabo nta kundi ntabwo uzaca mu wundi utabikora ngo ajye kubikora ujye kumubwira atange information uzagera kuri ba bandi nyine babikora mwigishe uko iminsi igenda yigira imbere nawe agenda igira icyo atora bikagera igihe nawe akavuga ati ibireka mbireke n'ubundi nta kintu bimariye reka nkore iki ngiki jya mpura rimwe na rimwe nyine n'uvuga ati kuki uri umwana kuki ibi ariko ntago kuri njyewe mbona ntari umwana kuba ibyo nabikora so gerageza gutanga experiences muze guhorana nazo mu byo dukora na successful stories because if there's successful stories which we think soon tuza publishing kuri website zacu kuri website yacu sorry na ya zenyu igenda ivuga aho bavuye naho bageze cyangwa se n'icyo bifuza ibintu nk'ibyo ariko ngerageza kwa convincinga bitewe n'uko ibyo nkora mba numva bindimo atari ikintu mvuga ngo ndashakisha ni ikintu mba numva mparanira mikonzi navuga ngo nk'uko n'urugero nshobora kuvuga nti this is nari meze gutya let's say teenage mother before urugo rohera rutaraza nuko byari bimeze nari nigunze kuko harimo component ya relief iyo bahuye baraganira iyo uganira n'umuntu muhuje ikibazo urabohoka ku mutima ikibazo cyawe ntabwo kiba gisubijwe ariko umutima wawe urabohoka education it's broad navuga ngo izo component zose nazo zajya muri education so indi component dukoraho is more of kuko bigenda ibintu byose ari uruhererekanye niba ari umwana avuye mu yarabyaye bamukora mu ishuri agomba gusubira mu ishuri kuko aracyari umwana usanga akiri muri secondaire cyangwa se muri primaire so ntabwo turagira ubushobozi bwo kuvuga ngo turabatangirira bakomeze kwiga ariko byibura tugerageza no kuba haba kuganiza ishuri hari igihe usanga nyine bavuga ati koko yabyaye nyine nta cyo kimaze mu ishuri ndetse n'ababyeyi byibura tubasha kuganiza abo bantu bafite uruhare runini mu kwiga kwe kugira ngo abashe kuba yasubira ku ishuri gusa turatekereza kuba twareba uko
uko ababa bafite ubushobozi buke tukajya tubongeraho haba mu bikoresho by'ishuri ndetse no kukabishyurira minerivali sinzi ngo ni ibyari ariko turabiteganya ntabwo turagira ibyo dukora binini cyane bitewe n'uko n'intumbero zacu cyangwa se n'icyo twifuza kuba twageraho ariko nanone mbwira n'abanyarwanda muri rusange gufatikanya numve ko ibi babiharira uwo bireba niba ari wa mwana wabyaye itarageza igihe yumva ko agomba gutereranwa niba ari umugore uhohoterwa mumve ko niba bivuga bazaba baciye umuco kiniko zubakwa muri make ndahamagara umuturage wese kugira ngo tufatanye urugendo rwo kubaka igihugu kandi kurwubaka si ukubiririmba gusa no mu bikorwa birakenewe.